uko iki nta kintu gisigaye kugira ngo ave ku buyobozi, nta gisigaye kubera ko already yamaze, nta nubwo no mu biganiro bakora nzi ko batakwemera ko aba perezida. Ibyo biragaragara kubera ko amagambo agenda ava ku mpande zose aragaragara. Rero igikeneye nuko agomba kuvaho, azavaho nk'umuntu wasebye agende. Nibyo rero nabyo ntabwo itangazo ryo ntabwo ryaba ari igitangaza. Angaha mufite nk'amarangamutima. No ese marangamutima fact ntizihari. Hari ikintu kiza nk'amarangamutima, hari ikintu kiza nka fact. Kamwe fact nk'eshatu zituma sporting ibintu mubwiye. First of all, M23 iri mu bantu bagaragaje ko Kisekedi ari ikibazo ku buyobozi bwa Kongo, ari nawe uteza ibibazo byose mu ma species. Niyo dialogue ntekereza itamwemera kuba perezida. Icya kabiri, ni umuntu aka kanya utameranye neza n'abantu ayoboranye nabo, kubera impamvu ya mbere idashingiye no kuba yananiwe kurwanya M23, ahubwo ishingiye gukoresha umutungo w'igihugu, akagura intwaro nyinshi cyane. Izo ntwaro byarangiza zikarangira zigiye mu maboko y'umwanzi. Cyo ni icya kabiri. Icya gatatu, hari ikintu cyitwa tribalisme cyaje kikajyamo no kikarenga kubanga abatutsi n'abahutu muri East Africa, kikagira no mu bantu no muri Eastern DRC, kikagira no mu bantu kikagira no mu bantu bavuga igiswahili cyane cyane, kigafata intara y'Akatanga kikayishyira ku ruhande, kigasa nkaho giye kwishyira ku ruhande. Bigatuma n'abantu ibintu byo gufata abayobozi abajenerali ngo bakiza abantu igoma ngo bagiye batsinzwe, bakajya kubashyira mu nkiko bagakatira abasirikare impande zose ngo batsinzwe imanza, ngo bahunze urugamba bakakatira rwo gupfa. Iki ni irindi kosa rikomeye cyane, nubwo byaba biriho nta muntu ukora ikosa nk'iri ari mu rugamba. Ibi bigaragaza ko nawe nta bushobozi afite bw'ibintu byose. Rero ni ibintu ushobora gutuma ubundi nta kiyobora, we already nta kiyobora. Niyo mpamvu ruzi no gufata icyemezo ivuga ngo ibiganiro twarabyemeye ntitwabyemeye. Aka kanya nta official announcement ya DRC ngira igaragaza ko ibiganiro bazabijyamo, nubwo hari invitation, nta official statement ya Kongo irabigaragaza. Bashobora kuzabona bariyo, ariko wayibonye araza kumbwira nge ntabyo ndabona. Ibi byose rero bigaragaza ko uyu muntu adafite, ari muri dilemma, nawe atari ibiri gukorwa byose nta kintu yabuze ibyo akora, nta kintu ari kubikoraho nawe. Donc ni nkaho ubona ko ubuyobozi bwamugoye, bwamunaniye. Icyo bituma nkubwira ibi byose. Rego unarebe uburyo, unarebe ingendo bakoraga i Burayi buri munsi badasiba bagiye bakayikwamba abandi bose n'abandi bose. Urebe ayo mafuro bahoraga, ejo havutse furo zindi, hajeho ngo furo populaire, ngo terema haje indi. Aka kanya n'abantu bameze nkaho nabo iyo sensibilisation yaba ari intérieur yaba extérieur isa nkaho ubona ko yacitse intege, nta bintu byinshi bakijyamo. N'abacyandika uzarebe ni ama catfish bantu badafite pfuna ruguru baza bakandika nk'aba bose bo tuba tubona. Garuka ibintu bigaragaza nyine bonyaho ngaho. Garuka iyo sanction tubonyaho ngaho hejuru. Uri kuyireba? Nayibonye, nayisomye nayo. Gitubwireho. Michel, Mike zamuka. Mike ndagukeneye ingwa hano. Twagiye. Izi sanction nawe bigodi fata ko tugiye kuri kubiganiraho mu minsi ishize, twese tubana n'abandi bantu babiganiraho. Union Européenne ni ikigaragaza ko urabona kuba yataka individu kandi igihugu gihari, nubwo hasi bashyizemo utuntu tumwe na tumwe. Si ukuvuga ko abantu s'ubundi niba ari nabo bafatirwa sanction, nibo bantu baba barategetse igihugu, baba bayobora u Rwanda kugira ngo bagende ntabwo tuzi ngo ni bandi, ariko ati uwo ari we wese iyo ufashe sanction ku muntu bigaragaza ko batinye gufata sanction ku gihugu cyose, ugashaka gufata sanction kuri individu. Kandi sanction iyo wafashe sanction kuri itegeko gufata sanction kuri individu runaka, yego uba watinye gufata sanction ku gihugu cyose. Kuba ko sanction ku gihugu cyose bisobanuye ikindi kintu, ni hagati yawe n'igihugu. Ariko iyo ufashe sanction ziri individual, ni hagati ya individual n'izo sanction wamuhaye. Ibyo ntago bikuraho amasezerano wasinyanye n'igihugu. Aka kanya bafashe sanction ku Rwanda, amasezerano wasinyanye n'u Rwanda kubijyanye n'amabuye y'agaciro ahita hagarara. Ibintu byose, amasezerano yose bafitanye yahita hagarara. Rero ibi bya individual sanction ntago zihagarika umubano hagati y'Uburayi. U Rwanda rwo rwonyine
rwavuga ruti niba budakuyeho ibi bihano ko abantu natwe amasezerano dufitanye turayahagaritse, nibo bafata icyemezo. Niyo mpamvu baba babikoze gutya. Abo bazungu bafite ubwenge, niyo mpamvu babikora gutya. Kiriya kiri kuvuga ngo byo kuvuga muri kuba bahagarika amafaranga baha ingabo z'u Rwanda ziri muri Mozambique, ntabwo muri Mozambique u Rwanda abafite inyungu kuba ingabo z'u Rwanda ziri muri Mozambique ni Amerika n'Uburayi. Kubera iki? Societe Total yashoye billions and billions Cabo Delgado mu gushukura gazi. Imwe mu mishinga ikomeye muri Afrika, ikomeye ya source d'energie ikomeye cyane muri Afrika, yashowemo amafaranga n'Uburayi, kandi amasosiyete Total niyo mu Faransa urabizi. Yego. Kandi amafaranga menshi yashoyemo hariya yayagujije muri banki zo muri Amerika. Ibyo rero bifite, iyo kuvuga ngo yaguje muri banki zo muri Amerika, harimo connectivity, haba harimo avantage, haba harimo inyungu ku Rwanda, haba harimo inyungu kuri Amerika, inyungu ku Burayi. Ibyo rero kuba ntibashobora, ibyo byo kubivuga byo ntabwo ndakeka, ntabwo rwose ntabyo tuzabona. Ntabwo ayo mafaranga niba banayahagaritse bafite ubundi buryo bayatangamo, kuko u Rwanda kuba hariya hari billions and billions z'amadolari y'abanyaburayi n'abanyamerika, ntabwo bishobora byo kwemera. Kandi urabizi ko abantu bose, urabizi ko banje kugerageza koherezayo hagiye abantu benshi hariya, hagiye abafaransa ku Rwanda barananirwa, barataha. Ntabwo bizi se abafaransa bagiye ku Rwanda barananirwa barataha. Hagiyeho Sadek muri Mozambique rwa n'ibyihebe muri Cabo Delgado. Abafaransa bagiyeyo, uzasomye neza zari baragiye, urugamba rurabananira. Hagiyeyo abagiyeho Sadek, urugamba rurayinanira. U Rwanda rwo rwonyine, u Rwanda ruza gukorana kope na Mozambique, bagirana amasezerano bagiranaga, ariko n'Uburayi buza kwinjiramo, ruragenda rumaze kugera ku kigero hafi cya 80% rusubiza ibintu ku murongo. Ntabwo bashobora, nabikubwiye byo ntabwo icyo ntigishoboka. Banabikoze bakabikora official, ufite ubundi buryo bayatanga. Inyungu ziri hariya, urabyumva ngo difata nawe, ntabwo u Rwanda ari abantu bo kujya, ntabwo ari umuryango ufasha imbabare, nabo bafite hari inyungu yindi hari nayo, yenda ntasobanura cyangwa ngo umenye ngo imeze gute, ariko inyungu byo byose irahari. Ibyo byose rero nakubwiye ko ni Européenne, nabikubwiye ni Européenne kubura iramutse ishwanye n'u Rwanda, nzi ko ariyo yahungabana cyane kurusha u Rwanda. Nabivuze kandi ngiye nzabisapotinga, kandi ahantu bijya bimvanga yahungabana like how. Let me tell you, wemera ko Europe ubukungu bwayo bushingiye hano mu karere k'ibiyaga bigari. Wemera ko akarere k'ibiyaga bigari kubatse Europe. Akarere k'ibiyaga bigari kubatse Europe, ubukungu bwa Europe n'ubwo abantu batabibona gashingiye mu biyaga bigari. Bareba ubwabyo, barebe n'amasosiyete, barebe amasosiyete acukura mu biyaga agaciro mu Rwanda, barebe mu Burundi, barebe muri Congo, barebe no mu Bugande, barebe hose. Ayo masosiyete menshi nka 80% y'abanyaburayi, nka 60% y'abanyaburayi, kandi yose atanga imisoro. Easy aids bavuga ngo easy aid, bavuga ngo bazana inyinshi buriya Union Européenne zitanga mu akarere kacu. Kubera iki? Kubera ko ibigira ngo ibashe abenshi baza muri GTZ, bakaza muri World Vision y'abanyamerika, abandi bakaza mu bindi bintu, bakaza muri iyo miryango atari ugugamije gufasha, ahubwo harimo n'abantu bagamije kugenda bamenya amakuru nyirizina y'aka karere, bakaza muri iyo sura. Ibyo byose kandi biba bizwi, nta nubwo natinya no kubivuga. Kuba ari ukugira ngo barusheho kumenya information no kwigarura akarere, kuko bazi ko ubukungu bwabo bwose bushingiye hano. Kubera iki rero u Rwanda ari point essentiel kuri Europe. Akanya u Rwanda nabisobanuye, reka njye bigusobanure, rufite ijambo rikomeye muri akano karere k'ibiyaga bigari. Kubera iki? Wibaza impamvu, nawe ushobora kwibaza impamvu ingabo z'u Rwanda ingabo z'Ubugande ziri muri Uganda official. Hari n'abandi bavuga ingabo zahe ziri he? Usubiramo ako kantu. Ingabo z'Ubugande ziri muri Congo official, mu matezerano yabo. Ingabo z'Uburundi zagiye muri Congo kurwana official. Hari n'indi mitwe yagiye ijya muri Congo kurwana official. Ariko aka kanya kubera iki bavuga ngo igihugu bazana nk'ikibazo muri Congo n'u Rwanda? Kubera iki?
ntabwo nzi erega ariko se buri kibazo sorry no ibyo ngibyo bishobora kuba byaragiyeyo urimo kumva ku bwumvikane bwa Kongo urimo kumva yego nyine niyo mpamvu niho ngiye kugera uri ukuvuga ngo u Rwanda rushobora kuba ibyo bihugu byose uri kuvuga bishobora kuba byarahawe ubutumire cyangwa byaragiye nyir'urugo abizi ariko u Rwanda rukaba ruriyo mu buryo butazwi na nyir'urugo ni nako nyine bimeze byagiye mu buryo byagiye mu buryo bwemewe byagiye mu buryo bwemewe kuko bafite amasezerano bajyanye n'igihugu cya Kongo kugira ngo bajyeyo ibyo bihugu bindi ariko wimagine impamvu nta muntu uvuga Uburundi aka kanya kandi Uburundi cyangwa uvuga none se bavuga gute kandi nyir'urugo yarabuhaye karibu nawe rero ngo ukoresha amarangamutima ndimo ndagiragiza nge bese gato ngera kuri point yanjye urahita unyumva icyo nshaka kuvuga yego nta uvuga Sadek impamvu bakabaye babivuga bikajya no muri UN Security Council. First of all, leta ya Kongo yashinjwe gukorana na FDLR kenshi bisohorwa umuryango w'abibumbye urabitangaza urabisohora ushinja leta ya Kongo gukorana na FDLR. First of all, bayisaba no guhagarika imikoranire na FDLR kandi iyo mikoranire na FDLR ntigeze ihagarara n'ubu yari igihari kandi FDLR ikigamije ni uguteza umutekano muke mu Rwanda. Aba bose baje ari Abarundi ari na Sadek bagiye ku ruhande rwa Kongo, bisobanura ko nagiye ku ruhande rwa Kongo bifatanije na Kongo bifatanya na FDLR. Ni ikintu cya mbere cyagomba kubanza kurwanwa mbere yuko babwira u Rwanda ngo nikureho ubwirinzi, ariko kubera ko bari bazi ko ako kantu gasubiremo barabizi UN Security umuryango w'abibumbye washyize FDLR mu mitwe y'iterabwoba unayishinja Kongo gukorana nayo, kandi birazwi ko aka kanya n'ubundi leta ya Kongo igikorana na FDLR ko n'amatanga nayo barayisaba guhagarika gukorana na FDLR. Abarundi bagiye muri Kongo gufatanya n'ingabo za Kongo kurwanya M23 n'u Rwanda ariko bavuga Sadek ijya hari bivuze ngo niba leta ya niba Barundi Sadek barwana ku ruhande rwa Kongo minizi ko bafatanije na FDLR nabo. Icyagomba kubanza kubaho muri UN Security Council niki kwari ukubanza guproteje umutekano w'u Rwanda, bagasaba ibyo bihugu kudafatanya na leta ya Kongo kuko leta ya Kongo iri kumwe n'umutwe w'iterabwoba ugamije guhungabanya igihugu cy'umuturanyi. Ariko ibyo bintu ntibyakozwe. Hakozwe iki? Hakozwe ikintu gise nko gukasa u Rwanda, barusaba gukuraho ubwirinzi bwarwo, kandi noneho banabona ko tensiyo y'umutekano muke yongereye kubera ko urwanya u Rwanda already yamaze kubona abamufasha. Ibyo ntibabiyoboye twe tuba tuvuga ntabwo dufite amakuru kubarusha, ariko kubera iki babikoze, kubera iki nako baceze mu mugambi wabo bari bafite wo kwikiza u Rwanda, nta kintu bari kuvuga. Bo aka kanya bumvaga ko bashaka gukora ubuyobozi bw'u Rwanda, kuko ubuyobozi bw'u Rwanda bwiyempoza kuri iyi politike kenshi, iyi politike ya imperialist. U Rwanda ruriyepozaho 100%, ruriyepozaho cyane cyane ruhereye mu cyo bita weaponized aids. Izo weaponized aid intambara yabaye murayizi bwa mbere bavuga ati bakajya baza bati tubahaye amafaranga yo yakoresha. U Rwanda rutihoya muduha amafaranga ace muri budget, agende budget niba muri sante yapangira hazakoreshwa mu buryo. Cyo kintu zintambara cyateje bakagira bakacyemera. Ibwo bwari uburyo bumwe bw'u Rwanda rwagagaje bwo kwigumura. Ibi murabizi ibintu byo ku Rwanda nicyo gihugu cyonyine akanya cyo kujya kikavuga kiti ibyo mwakoze ntago ari byo, mwebwe Ububirigi wowe Ufaransa natwe ntabwo, bakaba kwikana ambasade wanyu nagende. Uzi ko ambasade y'Ububirigi mu Rwanda, ambasade y'Ububirigi mu Rwanda yaranzwe, baramwohereje u Rwanda ruramwanga kubera ko nayo yareranze u Rwanda. Nta bindi bihugu ndabona muri akarere k'ibiyaga bigari gasa ufata ibyemezo byo guhangana nabo ba imperialist ngo rwego nakubwiye kuri diplomatique cyane cyane bushingiye kuri economy yabo, kuri economic interest. Ibyo byose rero biraza bigatuma u Rwanda ruba strong, rutaba strong kubera imbaraga ziri militaire, rutaba strong kubera iki? Kubera diplomasi yarwo yo kudashaka bagashaka yo kurwanya bagashaka buhake, bashaka kwimposing ibintu noneho bakabizana mu isura ya tribalism yo gutandukanya abantu.
nicyo gituma mbikubwira ko utazigera ubona, ntabwo uzigera ubona Uburayi nk'Uburayi bwafatiye ibihano u Rwanda nk'u Rwanda. Bazakomeza bace nk'uko tuyira twaho ngaho, ni individual, ni ABCD, ariko ibyo ntabwo bizigera bibaho kuba nabo bazi ko babifitemo inyungu. Numva ari icyo nabivugaho gusa. Sinzi niba unyumva. Ndakumva nari namutinze. Ndavuga rero nicyo nabivugaho. Iri tangazo rya kabiri rero uje gusanga ari igihuha, bura niryo ryari rimbesheje aha kurusha ibindi byose. Iyo ryari rimpuruje, ntabwo iri ngiri umva. Iri rya kabiri numva ko ari breaking news kombe, none se urumva. Ariko tuje gusanga ari igihuha, ntabwo ari official. ubundi si ryo ngiryo rikeneye iryo tangazo, ko ngiye numva nta n'igitangaza kiba kinarimo, kubera ko already numva nta kintu n'ubundi rega. Ariko wagiye ureka kuri itangazo rya Amerika turamutse tubonye risohotse nk'iri ngiri ko yaba ari good news, kwa kubitira mu cyico. N'ubundi yego, wenda n'ubundi ibi ngibi byanditse muri iri tangazo, u Rwanda rwabisabye neva kujya hariya niwe nabisobanuye kuva mu gitondo twabivuzeho. Reka tutege amaso turebe ibya neva ko atagihari. Neva ni nta kintu n'abagikora, buri nta bitekerezo gifite. Neva nta kintu agikora, ariko nyine Neva rega ubu ngubu Neva ari kurwana no kwirwanaho kugira ngo bataza kumukubita ntuza. Erega Neva burarebye nabi yakwisanga. Erega Neva buri ikibazo ntabwo ari no kuva ku butegetsi. Ari muri leta Dormas buri ariko ubwenge nabivuze buri yarebye nabi buri abana mugandagura cyane automatically cyane rwose, kuko urumva ikintu cyabaye ngo dufata mu rundi kintu cyabaye mu Burundi. Burundi abantu niho isi ahantu igeze, ntabwo isi iri mu myaka ya kera umuntu bari president ngo aze ngagaraguza agati abayobora. Ngiyewe niyo mpamvu nibyo ubona biba muri West Africa biri kuhaba, nibyo byabigiye kuba mu Burundi. Ntabwo aho ntumva sinjiramo in deep ibyagiye biba muri West Africa. Kuribona politiki yo muri West Africa, abayobozi bo bari ba military, ibitekerezo byabo babona kubona president agiye guta igihugu mu manga, bagafata umwanzuro. Ndabivuga mu ijambo rimwe, ntumbaze sobanura. Nibyo byabigiye kuba mu Burundi, ariko ho biba mu buryo buri pacifique. Urakora iki ntugikora? Niba utajya ku ruhande kwitwikorera ibintu, ibiganiro nta n'uruhare ruke abifitemo. Abari kubikora barahari, kandi n'uburyo biri gukorwa burahari, bushaka igisubizo kiri sustainable. Komeza. Ibi ndakubwiye ngo ibi biganiro biri kuba nta ruhara bifitemo abagize iyo initiative, abakoze contact. Impamvu n'u Rwanda rwaba interest yo kubijyamo ni impamvu ihari, we irahari razwe. We erega uyu mugabo yamaze kujya mu kintu yamaze kujya muri mu murongo umwe na Kisekedi udafite gahunda yo iri durable ku gihugu cyabo. Ariko isi igeze ntabwo ngo difata ngiye naza ngo niba ari president igihugu nyirika abantu iyi space. Umuntu aza kuri space hano n'umuntu ukomeye runaka, ntabwo uje kujya kuri space akumva ibitekerezo by'abantu, akumva uburyo amarangamutima y'abantu bazamutse, noneho akahakura ukuri. Akagenda agashaka mugenzi we ati ariko ibintu bimeze gukira ko twakoze. Erega n'ibitekerezo utanga nabyo bigenderwaho. Ati kubera iki tutakora ABCD tukashyira igihugu cyacu mu mahoro? Kubera ko Uburundi aka kanya uko tubitekereza ariko bibaye, ntabwo cyaba ari igihugu gifite ubuzima, cyaba n'abaturage bacyo bajya bagenda bapana babireba. Ariko aka kanya aho isi igeze, Godfather ni buri president, ntabwo bisobanuye president ngo wice abaturage guhera hasi kugera hejuru. Harimo abantu bandi bagukuriye kandi bakurikirana information zigenda zispreadinga ahantu hose, kandi bagomba gufata icyemezo nabo bakaganira bagafata icyemezo. Icyo nibyo biri kuba mu Burundi. Which is good for which is good kuri ibi bigarasha by'abarundi bivuga no ku barundi azi abarundi. Ntabwo ibigasha by'abarundi ubwo ni ibihe? Ibigasha by'abarundi nta bantu bakikiye ubuyobozi buriho bwa CNDD-FDD kuko ntabwo bakunze igihugu. Bari abakunze ishyaka, ntabwo bakunze imibereho myiza y'abaturage. Abanyango mugira amarangamutima abazuri bitangaza.
ngira ngo ibigarasha by'abarundi ni ibitemera leta ya SNDD ahubwo oya abangaba ntabwo ariko ibigarasha n'umuntu ufite ibigarasha mu Burundi n'abantu bano bakiki ubuyobozi buriho kandi bigaragara ko badafite kandi bigaragara ko ubuyobozi budafite hazaza h'igihugu. That's what I call ibigarasha by'abarundi. Ibigarasha ari bikurukana neva. Oya agukana neva afite rezo yo kugurukana. Ni umburetse gato numvaga bagurukana ubutegetsi banahunze n'igihugu ari byo bigarasha. Nari imbivuze kopi n'iwacu numvaga ari byo bigarasha ntabwo ngeze uko mbifata ariko ndumiwe koko noneho ikigarasha gifata numvaga abapoza ari byo bigarasha ntabwo numvaga ko umuntu afashe igihugu aka kanya arakantu kari kuba mu Burundi yenda kabaye kanka kubwira yenda ushobora kuba utakazi gashekeje niba ngo dufate ufite imodoka ushobora kuba ufite vewiti ufitanye ibibazo n'abantu muri SNDD ufite imodoka yawe tanki ikazicwa n'ingesi urabuze aho unywesha yenda ukagira urwanaho n'inshuti gusa. Ibyo ngibyo byo bimaze kabiri urumva none se noneho kandi none baze umwe ari bayita ngo iki ku Kanyaru hari station ya essence hakurya hari indi station ya essence hamwe essence ntayihari ahandi ruzuye kubera gusa abantu baba nawe kubwira itahigeze ntabwo nabikubwiye nagato kantu ukubona situation muri West Africa. Ni ukuvuga ngo hariya inemba station hari babuze abantu bahereza karibira hakurya mu Burundi babuze ahantu banywera karibira. Ntabwo ari na karibira yonyine n'isukari nayo ni ikibazo mu Burundi. Ugeze ngo iki n'isukari none se babazire hagiye uzamuka kubwira niba mu Burundi abikubwira cyane bakwandikira mu gitoma cy'amasaka kirimo isukari mwa bantu mwe n'ibyo barundi bakwandikira muri comment bakubwira nta sukari bafite nayo ntayo banywa icyayi banywa mu karu ntabwo bayinywa ahubwo se makaru bayinywa atari isukari bafite ibintu byinshi babura byinshi cyane. So urakoze cyane. So rero inkuru yanjye ibaye igice kubera impamvu imwe. Inkuru ibaye igice kubera iyi nkuru nige nashaka ngo tuvuge kuri iyi nkuru ya ntuza ya iyi ngiyi ya Etats-Unis d'Amérique. Numvaga ngiye kubyina insinzi ariko ndi kumva bibaye igihuha warenzaho iki uretse guceceka nkanababwira ngo mugire umunsi mwiza kugira ngo turaza gusubira mu bindi. Inkuru zo muri Zaire ko nashaka kuzivugira niko. So ngayo ngo uyu nguyu araho arakomeye urumva. So twitege iki rero ku wa mbere wa mugabo we Fly High? Yes, twitege iki mu biganiro bizabera ko muri ibi bintu? Ngewe rero mu misesengura cyangwa mu kwitegereza ntabwo mubeshya nubwo nabivuze wenda ntibimaking sense bitewe nuko nyine nta ntuza nta source bifite ariko ngewe according ibi biboro bisohotse none right? Yes, iyi boro byasohotse ryari? Niba ubyitegereza ukitegereza ngiye nabonye kuri mugabo bamuvanye muri uriya mwanya cyangwa bamuvanyemo hariya kuri uriya mwanya w'ubuyobozi. Erega u Rwanda rufite amakuru, rufite amakuru. So uyu mutibi bamuvanye kuri uriya mwanya wa special force kuko bari bazi ko ibihano bizaza ku wa mbere. Reka bikubwe ntabwo twabivuze kare ntabwo nubwo yabatekira umusirikare nubwo abademobo babimufatira ibihano nyine babimufatira niba atari umusirikari ariko don't you think ko nyine ibingiyi nabyo bishobora kuba biri impamvu simbizi nyine ntushobora kutaba ndi kubisobanura neza cyangwa ngo ndekure details like mu buryo bwumvikana ariko don't you think ko ibi bihano aba bantu ngiye mfite amatsiko y'aba bantu 9 nyuma ya Fande James ni bande bagiye guhereza ibi bihano ariko sibara ntuzaraburamo. Ushobora gusanga icyagutangaza rero ukuntu ikizagutangaza ushobora gusanga icyagutangaza ushobora gusanga ari n'abantu harimo nabo utanazi n'icyo bakora. Barakubeshye mama we uzabasangamo amazina niyo wayaburamo bateze ubundi umuntu yarashinze iki mu Rwanda. Ikenzi cya Fande James aragarukamo undi ninde dutera inzuzi urabona ari bande? Ntabwo natera inzuzi ko abayobozi b'u Rwanda benshi cyane ntabyo natera inzuzi ibingibi byo
kuko nzi ko jewe icyo ndishobora bari nuko icyenda ntabwo hazazamo n'abantu tanazi ngo icyo bakora bazafata abantu badafite icyo nanjye kubivuga nabi nanjye kubivuga mu buryo butari buze kumvikana neza bazafata ntaba bantu bose uzi ko ukeka ko bakomeye bazafata ibihano nta n'umwe uzazamo ubwo ngwiki ariko afande James izina rye rizagarukamo we wenda bashobora kuko n'ubundi already bifatiwe ibihano kandi n'ubundi bari banabifatiye n'ubundi na kera bashobora kugarukamo hakazamo n'ababandi bagiye babademo ukuntu cyangwa bafite aho bahuriye n'igisirikare ukuntu bakabazanamo ariko ntabwo umutepe wa special force ntabwo azaburamo n'izina ry'Imana ushobora gusanga erega u Rwanda barufite amakuru niyo mpamvu ibi bintu bya sanction n'izina ry'Imana uzabireba ntabwo ngende umupfumu uyu mutipe wa special force mu bintu byatumye bamukura muri uriya mwanya bakamuvana muri uriya mwanya bagashyira hundi they knows very well baze kumuhindura icyo nzi cyo ruki bashobora kumukwepesha cyangwa izi sanction z'abantu muri abantu 9 akagaragaramo impamvu yenda ushobora kubitekereza gutyo nanjye nanabitekereza gutyo azagaragaramo natagaragaramo ubwo nyine hazaba harimo kopi yo kumukwepesha noneho uwa special force bafatira uyu nguyu mushyashyuje ariko se bamufatira ibihano uyu nguyu uje gute kandi ari kuza impamvu yazamo nawe ukeka nanjye nkeka n'undi wese yakeka ni uko ingabo z'u Rwanda ziri bashinja kuba muri Congo bavuga ko ari umutwe udasanzwe w'aba special force urakoze yaradi province he mu bigo ubundi Godfather ubundi kuba bamutwara kuri ntuza kuri headquarter byatuma atamufatira ibihano nyine nibyo no buretse gato hari ikintu utari kumva hari uko nyine erega kwa mbere nibwo tuzamenya amakuru yose nibyo mubwira nyine ko kuba bashobora ariko wowe RDF rayizi bashobora kumuvanamo bashobora kumujyanayo kugira ngo kaziendelee urimo kumva n'umutwe utaza ariko uzi umutwe w'ingabo special force kuyoborwa n'umuntu wafatiwe ibihano urumva ntabwo baba bashaka ntabwo ngende umusoda simbizi ariko namwe nyine mubirebe ngewe nabonye ariyo mpamvu nabikubwiye impamvu iri tangazo twari twakaribonye nabivuze muri space ya mbere mwanga kunyumva iri tangazo ryagasohotse ntabwo gisohotse sinabivuze iri tangazo twari twakaribonye sinababwiye ibintu bishobora gutuma bahinduye Karusisi hashobora kubona hagiye gusoka sanction tutazi ngewe nabikubwiye nabigusobanuriye ndabikubwira ahubwo impamvu yanyu muvuze niyo yaba ariyo ndabivuze mu kanya kuba babimufatira byo barabimufatira si igitangaza kubera ko impamvu ivugwa yabavuye muri uwo mwanya impamvu ndayikubwiye kandi nawe urayumva kubera ko yarayoboye umutwe ushinjwa kuba ngo ari wowe u Rwanda uri muri Congo icyo kindi kintu bavuga kuko bavuga ko aba special force aribo bari muri Congo kandi nawe yari deployed waba urahazi ni ukuvuga ngo rero kuba babimufatira si igitangaza ariko ahubwo ku kantu kanyu muvuze ngewe u Rwanda rwari rwatekereje nubwo tutari mu mitekerereze yabo yo kuvuga bati bazamufatira ibihano atakiri umuyobozi ntacyo bazamufatira ibihano atakiri umuyobozi bazamufata atakiri umuyobozi nta kibazo hanyuma umutwe wa special force usigare nta gatotsi ufite usigare udafite icyasha icyo rwose sinzi kubyumva ahubwo rero ushyizemo n'ubuhanga cyane iyo nawe ubuhanga njye nabitekereje mu gitondo nashatse impamvu Karusisi ashobora kumuhindura kandi listen to me people when we talk about this niba bafashe itangazo bakarishyira on public bakabitangaza we have to speak about it ntawe dusaba uburenganzira mu kapfa mwe ndabazi mugira ahubwo ikintu kibi si ibintu biriho ahubwo ngo dufate logique ukizemo ngewe mpita nyumva neza ahubwo hindura ntikwaba ari ukumuhungisha ibihano kwaba ari ugukiriyaringa image ya special force y'u Rwanda icyo bitandukanye gutyo bagakiriyaringa image ya special force igasigara neza ubwo urumva niba bafata ibihano umuntu akiyoboye ariko bose aba bantu cyane twe ntabwo tubazi ariko u Rwanda rurabazi ntabwo rwabayoberwa ariko navuye ko harimo amazina utazamenya wowe harimo n'amazina uzasanga utazi nabikubwiye ariko afande James ariko na Karusisi ntabwo azabura cyane Karusisi nanjye uvuze icyo kintu mita mwumva nyiza logique ariko ntabwo icyo kintu kubera ko impamvu muketse nabikubwiye nuko mu bintu bashinjwa u Rwanda nuko ngo bashinja ko ari umutwe udasanzwe w'ingabo z'u Rwanda muri Congo icyo kintu bashinja u Rwanda rwose ibyo babikonekitinga reka dukomeze twumve ibiganiro reka dukomeze turapanga tumaze kugira ntabwo nateye inzuzi mu gitondo muri space nababwiye
none dusohora itangazo ndagira kimwe no kwasanga atibeshya ariko kuganira byo twabiganiraho ko biba byasohotse kimwe no kwasanga atibeshya wabiganiraho wenda wasanga bagiye no kugira chief of staff nta wamenye cyane ibi ngizwe tumaze kuganira reka twe turi tuko wa civilian rwimbi Sanja kiko bimeze bite Jacques uranyumva murimo kumwumva mwa wapi ntabwo tumwumva oya njye ntabwo mwumva Sanjak nabanuka garuke Godfa wiriwe muraho neza mwongere mu muzamure high ire muzamure Sanjak urumva ibi bintu bya sanction n'ibiki n'undi ya nama yaritegerejwe iriya nama y'Ububirigi yo gusohora ibihano bishya n'ibiki meme n'iriya yagarutse reka n'ubundi ahita umukurikira reka twumve Sanjak uranyumva wiriwe aho ndakumva ihangane umuso urahita umukurikira ndamukunda arabizi inshuti yanjye ageza no muri space zanjye jewe ntabwo ngiye kuvuga ndabizi ntabwo nyamvuga ibyo wishimira ariko nyamvuga ngiye ko ntekereza uyu mugabo yafashe M23 nyuma y'uko batekerezaga ko Kongo ni ubugome n'ubwicanyi n'ibiki abazungu mwabona urabona umuzungu yapostinze umututsi wishwe se wari we no ariko yo mwise kagahungu kamwe kari imikigome wigeze ubona baragapostinga abantu abazungu bose baragapostinga ariko ntibapostinga ntuza wa mupapa wapfuye ninde uriya mugabo waguye ku rugamba ninde wande w'igomasa cyangwa w'ibukavu uyu w'ibukavu barasiye Bukavu w'umunyamurenge yego wari umusirikare ku ruhande rwa leta afandanuza bya uvuga kira umwami se kiri mwami na presidence yakoze inama y'igitaraganya ari agaciro ubusuye imbwa iri kuvuga ngo kira umwami n'inzira mugabo bamwita mwanyibukije urashaka mekanike umunsi abanyarwanda ariko twapfushije uvuga mekanika ngo ni mekanike ni mekanike nyine iwabo nyine bimeze neza anyway urumva uyu murundi ni uzamwita oya mukara yapfuye nka gaporari ntabwo tugeze tumenya urupfu rwa makarayi ntibigeze runavuga mikarayi uyu mugabo ninde uyu mugabo wari mu Colonel Mukarayi no ntabwo ari Mukarayi ari kuvuga Rugabisha urakoze cyane urakoze Rugabisha ego Rugabisha reka mbabwire ikintu njye nigeze gukora Kayumba Nyamwasa na Kagame bari bameze neza ni nka kuriya kwa Masunzu na Rugabisha wishe Kayumba ku rugamba donc wishe Rugabisha yapfuye buriya Masunzu pe buri mwanya nyavuga ati Masunzu yapfushije umuntu yego so warutanze urugero kuri uyu aka gahanzi kari gafite indirimbo z'amacakubiri yego bamuya yabagahaguruka ariko Rugabisha apfa naravuze kugira ngo murebe image kibazo cyawe wowe ntabwo Rugabisha ari buze bari umusirikare umusirikare none se bagomba kureba tuzarira umusirikare none se umusirikare yishwe nande ndakubaza Jacques ntabwo ntuzayagize ntabwo none se ntuzihera umusirikare nani oya gadufata hari ikintu tumisha Sanja kashatse kuvuga Sanja akaba ari kuvuga ngo kubera ko ari umusirikare akaba yarapfiriye ku rugamba nta muntu wagombye kuba umupostinga ahubwo Sanja akashaka kuvuga ko Rugabisha atishwe n'ubundi n'abasirikare ba leta no icyo mvuga ni iki no icyo ahangaha uretse gato ntuze yari yeberega yewe mvuga ijambo giye ngomba gutekereza nkarivuga uyu mugabo ninde uyu nguyu ujenali waguye igoma ninde
Kirumwami yari umusirikari none ntabwo perezidansi yahagurutse ibintu abantu bose bagahaguruka agapostinga abantu bose yaririwe n'igihugu. reka nkwibutse kubera iki Rugabisha tutigeze tunarirwa n'igihugu? ikibazo wowe ntabwo unashaka kumva Rugabisha n'ubu ngubu yararikisha asa muri morgue batwaye umurambo wiwe. Godfather je napfushije mukuru wanjye ejo bundi waguye hano muri Amerika. Pole sana. Ya mukuru wanjye je tuvugana mu ndimi dukurikira. Pole. Wari ukuriye yari gifobagane nkawe. Ntongere ntabwo nza kukwihanganira gukoresha ayo magambo. Urabizi ko mu buryo ntashobora kwihangana ntabwo urimo ngo fata kuri point twarimo ikiganiro wacyumvishe tangi igitego. Yego nyine zikura jewe nzagenda 11F tuzashingura. Ubu barakomeye mukuru wanjye dukurikirana atumya yarafite imyaka nka 40 nanjye niwe wari president wa mahoro muri province. Pole sana ndakwihanganishije. Wabimenye cyangwa uri guhimba? My friend ndakwihanganishije ngo tujye kuri point umbwiye ko agize ibyago. Pole sana kabisa. Wow. It's okay. Ngewe ibintu byo guhimba reka mbabwire. Iyi ntambara Tshisekedi yarebye ngo niya yazabatwa ntago ashoboye intambara y'amasasu, ariko we he is the best ku ntambara y'amagambo, kwerekana abazungu no kwerekereza ku bazungu. Ndabizi ntago muri bwemere giye byo nza kubabwira. Uraza kwiyangana se? It's okay. Uravuze ngo Tshisekedi arabatwara kwa kundi nyine. Ibyo nababwiye ngo muragiye mugiye nyine kurohama kwa kundi mwagiye kwa kundi cyagiye kera nta kwa kundi kwa RCD kwa bantu. Ubu ngubu nibyo ndi kureba ndi kuvuga man nabyo kandi biragiye kandi bire nka bya bindi. Njyewe ntabwo ari kuvuga ngo ndabanga, ni kuvuga ngo ndabizi uko bizagenda. Ntabwo ikosa rya mbere abavandimwe bakoze urabyibuka Godfather uba kuri iyi mihanda narababwiye ntimuzafate goma, nimfata goma muzaruka mugira ngo ndi gukina imikino mba ako abataswa koko kamana n'abanyohereje nta nubwo agira nawe se muzo. Hanyuma wibaze mu buzima ubu ngubu Manzi Willy ntabwo yagaruka kandi muri Canada, Nuza Muhire ntabwo yagaruka kandi muri Etazi indi wande niko bimeze ubu ngubu. None se tuzajya turwana kubera iki batagaruka Sanjaki? si byihebe se barabikoze noneho reka unyemerere tugaruke kuri topic. Oya Godfather kambaze Sanjaki ubundi baragaruka muri Canada no muri Amerika kandi bari iwabo baraza gukora iki? Oya udusobanurire baraza gukora iki ubundi ntibari iwabo? Bakajya kugira ugakomera nk'igihugu. Oya manzi usubize ndakubajije ko bari iwabo bazagaruka muri Canada no muri Amerika gukora iki? Nanjye mbari inyuma aho yamusubira inyuma nanjye nahapfira. Rero Sanjaki wowe ufite agenda zawe ujye uzuganire bisanzwe ariko ntukajya kugira abo nyenga mpimba giye binyoma ariko gende kubwira n'ubishaka ndagoreza dossier ushaka ndagoreza ibipapuro ushaka. Oya tanga fact. Oya Sanjaki ari mu bantu ngo batanze ikirego muri Canada barega ba Fidel n'abandi bose ibyo bintu by'ukora muri se Sanja ntabwo twese nyobora gutya. Hello tugende gake munyemerere mureke tugende gakeya ntabwo nza kuyobora space nti reka tugende kuko urukumva topic na topic turimo kugenda tuyinyura iruhande. Ahangaha dufite sanction iraho hejuru twari dufite comment indi ni ira sanction bagiye gufatira twasanze atariyo ntabwo twese tubona source information yayo. Icyo ni kimwe ni cya kabiri. Reka dukomeze tujye ku kiganiro twari turiho ntutubandone Sanjaki fata umwanya concluding point yawe. Yego pe Désolé shakwa na kushura amagambo aremereye sajya kwishimira aya magambo ariko reka bakwishimira. Njyewe ntagomba muri ibi bintu tubamo
ndikumva ibintu désolé kuri ibi bintu ariko ngende kubabwira ngo man numfasha Kongo igafatwa cyangwa Kivu igafatwa uzayigira sakurirwa ni Godfather se ni wowe funga mic yawe umusore. okay Umusore funga mic yawe, mufungire mic bakoze, mufungire mic. Okay, komeza Jean. yego Ubufaransa buraza bukabyuka uzi ko Ubufaransa bwakoreshaga in fact none mumbwire twebwe ko tuzi ko dukunda abatutsi abanyarwanda yewe ngiye muri sadi yo kwa mama agenda umututsi kuva kuri papa na sokuru na sogokuruza tuzapfira abatutsi bo muri Kongo none se niba koko nzi ndabizi ko abatutsi ni abasirikare bashoboye ndabizi bashoboye mu gisirikare we can n'isi yose twayirwana twiyahura ariko se can we tugiye kurwana n'abazungu I'm there nabwiye njye ntabwo nzarwana namwe sinzarwana n'aba bazungu narabibabwiye kuva kera mwebwe muri abajene mwavuze mu 2002 2 3 4 5 7 njyewe nakuriye muri izi ntambara narambwira umwe mucokoza twabanye nawe mu Ruhengeri yaje aranye expose ngo twabanye nawe ngo zarwaza na za nembana n'ibiki ngo turwe n'uyu mugabo mujya mvuga ngo ni wakuriye ngo umuvugizi w'u Rwanda twabanaga nawe hano bitarwaza twirirwa turwana n'abacengezi uyu nguyu akiri agahungu. Okay Jacques, ikiganiro turimo wacyumvishe? Nacyumvishe ariko reka nkubwire ikintu kimwe. umuntu bita nabyo bwiye kuva kera ndavuga ngo Museveni ari kuza mutari kuyibona yahinduye umuvugizi w'ingabo. Uyu musaza nawe ati ntago muri kumwe muri kwibeshya. Uyu we niwe nababwiye kuva kera ntago ugiye nakwizera uyu musaza. Uyu musaza uyu urabizi Godfather uranzi neza ko nabikubwiye kuva kera namwe ati uyu azakubeshya ngo muri kumwe ariko cyo afande PC arabizi kuko arabizi ko shitani aba ndabizi neza ko yarabizi. Usoza Yego ntuzajya inyuma mwibeshya ngo kubera ko nguriya musaza ngo umuhungu wa Museveni ngo ajye ababeshya ngo mwumve ngo muravukana. No nanjye ndwana yanjye kugira ngo iyaba mwari mumfashije mufate igihugu bwanyu mwiyahure mubi byihebe tujyane nyuma y'ibyo bintu. Ngewe ibyo nababwiye ngo ntago muzageraho muzamproving wrong at least muzagira isoni kugira ngo nzigewe buri munsi ndwana namwe twapfushije nkunda yapfuye ntuzapfuye turabagaragu banje turacyari abantu. Désolé ngende kurusha wenda amagambo aremereye mumbabarire pe. Okay, thank you. Reka dukomeze. Frahe twari tugeze. Njye warukurikiye. Yego. Ni wowe. Fata ijambo nkumve. Okay, Godfather reka mbasuhuze hanyuma na Sanjaka nawe afata ikirahure cy'amazi anywe byorohe. Kuko kuri iyi si nyine impamvu tuyita isi nuko ibyo dutekereza nk'inzozi hari igihe bihinduka nyine ntibibe byo, hari n'igihe biba byo. So njye ndimo ndivugira kuri ibi bihe kuri ibi bihano bishyashya rero by'Ababiligi. Hari ntuzi imwe nari ndimo nsoma none hasinzi niba nayisharinga ya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ububiligi arimo avuga ko ubwo Nduhungirehe yari iwabo mu cyumweru gishize yamusabye ko babonana ngo Nduhungirehe akamubwira ko ngo yazanywe no guhura n'abayobozi ba Union Européenne ngo adafite gahunda yo guhura n'abayobozi b'Ububiligi.
donc ni byanditswe n'ikinyamakuru cy'Ububirigi rwose ndaje ngisharinga ahangaha cy'Ububirigi cyaho ibyo nibyo dushaka nuvuga ngo Nduhungirehe yafashe minisita w'Ububirigi amuca amazi amuta ibishanga. Yego ndi yamenye ko ariyo ejo bundi Nduhungirehe yajya guhura n'abayobozi ba Union Européenne nefu atigeze nca amazi uyaka amazi iminsi ndetse Jacques bigeze bakuvugiramo bakwihanganye komeza umusoro. Yego so ubwo icyari gihari ni ikinyamakuru cyabyanditse kivuga ngo umwuka mubi w'u Rwanda n'Ububirigi ntutangiye ubu ngubu kuko Ububirigi mu myaka yashize bwanze ambasaderi Karega ko ajya kubayo ambasaderi, u Rwanda ruraceceka, nabwo Ububirigi bwohereje ambasaderi mushya nabwo u Rwanda nabwo ruramwanga. Bivuga ngo n'ubundi mu mibanire y'u Rwanda n'Ububirigi u Rwanda rumaze hafi umwaka n'amezi 6 Ububirigi nta ambasaderi ufite mu Rwanda, nk'uko u Rwanda narwo nta wundi ambasaderi ufite mu Ububirigi. Bivuga ngo ni ibintu basanzwe barebaniraho ayimwe. Ariko noneho ubu binyamakuru icyo birimo byibaza birimo biravuga ngo izi za Union Européenne nahe zaratabaye cyane, za Canada zahe zifata ibihano zigira gute zizi ko hari ikintu bigiye gutanga. Uyu munsi rero umutima w'ibirombe by'abanyaburayi za Canada, Ababiligi nahe uri za Warikare. Mwabonye ko nk'ibirombe bya Warikare Canada yafunze, kiriya cyari kinini cy'Ababiligi cyafunze, memo ibyo bintu byose byagiye kandi birimo birerekeza aho kugira ngo bakomeze bakore bibasaba ko bajya kugira gute, bibasaba ko bajya kuganira n'izo nyeshyamba, kandi bo bakizera ko izo nyeshyamba ushobora kuzibwira zikumva ari u Rwanda. Bivuga ngo ibi bihano niyo byabaho uko Sanjaka arimo yibwira n'ibiki ngo guhangana n'abazungu bitandukanye n'ibyabaga za 2012. Tujye tuvuga ibintu dushyiraho fact. 2012 ingengo y'imari y'u Rwanda 49.7% niyo yavaga mu gihugu, andi agera muri 35 yazaga ari inkunga, andi akaza ari inguzanyo. Uyu munsi ingengo y'imari y'u Rwanda iyiva hanze ni 13%, ariyo ikomatanya inkunga n'inguzanyo. 2012 u Rwanda rwari rutaragira imikoranire y'ubucuruzi n'ibihugu byo muri Aziya ngo rukorane na Qatar, rukorane na Jordania, rukorane na Saudi Arabia, rwari rutarakorana neza n'Ubushinwa, rwari rutarakorana neza n'ibindi bihugu. Ubu uyu munsi ibyo bihano birimo biraba, ariko noneho u Rwanda rwungutse andi maboko. Nukuvuga ngo uraza gufunga ibintu byavaga i Burayi, n'ubundi ugiye kureba neza isoko ry'u Rwanda ntango ari ibintu byavaga mu Burayi, kuko ibintu byavaga mu Burayi urebye firigo iva mu Butaliyani igera mu Rwanda ishobora kugura miliyoni, iyimeze nkayo neza yavuye mu Bushinwa ihagaze mu 350. 2012 u Rwanda ntabwo rwagiraga inganda nka ziriya za Fororiza, ntabwo rwagiraga inganda zirenga 300 zisigaye ziba mu Rwanda ziteranya ibikoresho bivuye mu Bushinwa biza bipakiwe ari amatsiyeri bikaza guteranywa. Abantu bajye babanza babyumve. Ubu abari mu Rwanda bazi amamarika arenga aya televiziyo, izi televiziyo abantu bareba, n'amafirigo agera muri 18, n'amagazi yo gutekerwaho n'iki ateranyirizwa muri free zone. Ibyo bintu byose izo nganda babishoyemo ntibashobora gutuma cya gihugu kigwa hariya. Uyu munsi Ubudage bwahaguruka bukavuga bukagira gute, ariko ntabwo bwakwibagiza ko Volkswagen mu Rwanda ariyo yiri mu Rwanda ari distribuwa mu biyaga bigari, nyuma ya South Africa basanga y'uruganda runini, urundi ruri muki ruri mu Rwanda. Uyu munsi laboratoire nini itunganya amabuye y'agaciro, ubisome ibyo mavuga Sanjak nango nakuvugiyemo, unote uzane fact. Abadekonye bro, wabibonye? Inde wadekonye? Abafaransa bawitonze wowe, mfite ibyo ndimo mvuga, wowe unote tujye tuganira nk'abantu bavuga fact. Urabizi je nawe turaziranye man, tujya dukora blague n'ibiki
nta kibazo. So abafaransa niba badekonye gute ubundi ubu ni gusubiza se birahishana bafashe sanction kandi ku Rwanda kandi bimeze nta kibazo, ariko noneho sanction bayifashe barangije abafaransa n'abanyamerika bashora biliyoni 90 mu mutekano wa Cabo Delgado mu kongerera imbaraga igisirikare cy'u Rwanda kiri muri Mozambique. ubwo navuga nimvuga uraza kunyemeresa cyangwa uraza gusa oya bundetse mbanze mvuga Jacques waretse umuntu akavuga point y'akarate nawe ugira uko nagakwiriye kukwerekeza miliyoni 90 ukuntu zagenze uretse gato Sacha Jacques reka umuntu arangize point ye. So urumva Gadifa ibyo tuba turimo tuvugaho ni ukuvuga ngo iyi ntambara uko bigenda kose ntango kuva 2012 kugera 2020 ni imyaka 8 yari ishize, kandi yari ishize iri hagati y'amaboko y'abantu batekereza. Uyu munsi rero usibye abantu bafitemo inyungu, usibye abantu bakoma amashyi, abantu bagize gute, ariko abantu biyibagiza ko intambara ari business mu isi. Abantu biyibagiza ko abanyaburayi bareba inyungu zabo. Ubundi abantu bakibagije bakabanje bakareba ngo kuki abanyaburayi bakoronije Afurika. Ntabwo abanyaburayi bakoronije Afurika kuko banga abanyafurika, ahubwo nuko bababonagamo umutungo, n'abaturage bari kuri uwo mugabane bakababonamo abakozi. Ni ukuvuga ngo bagiye babona matière première, babona n'abakozi bo kuyikoresha bayitunganya, barongera bagira gute, ariko nta rundi rwango abazungu bangaga umwirabura. Ibyo bintu ni ibintu biza nyuma. N'uyu munsi rero ibihugu by'uburayi byose biri muri business. Nicyo twavugaga, twabonye amavideo menshi y'abatutsi bo muri Nord Kivu bicwa, batwikwa, bagira gute, ariko nta wigeze abivuga. Twabonye iki? Twabonye ni impamvu ki rero ni hehe ikiseke dashobora kugira ijambo ibyo Sanja karimo avuga ngo ibihano ngo Kisekedi ngo ntashoboye intambara y'amasasu, ngo ariko ashoboye intambara ya diplomasi. Sinzi Sanja niba akunda kujya asoma arebe imyanzuro yasohokaga 2012 itandukanye n'imyanzuro y'ubu. Kuvuga ngo banza bitegereze ngo uyirebe iratandukanye, ngo izo sanction imbi bundi ni iziza zivuga ngo tugiye guhagarika systeme yoherezanya ry'amafaranga ya Western Union, tugiye guhagarika, tugiye kugira gute, ariko uyu munsi kuvuga ngo urahagarika inkunga z'amayeri 600,000 umuntu ararangiza kukwereka ko ingengo y'imari ye 13% niva mu mahanga, kandi iyo ngengo y'imari ubwo muntu ntiyasoreshaga ibikoresho by'ikoranabuhanga na telefone n'ibiki byinjiraga mu gihugu ku buntu. Warahita kwereka ko noneho kuko za telefone zanabaye nyinshi n'ibiki ibikoresho by'ikoranabuhanga ngiye kubisoresha. Imodoka gendaza kuvuga babitonze Sanja sino kuvugiyemo. Noneho rero waretse umuntu akangiza point yo ko nakuvugiyemo, umereze usumwanya ngiye mvugiye, waretse umuntu akarangiza point ugafatisha mfite abantu bangaye kuri space sura ko ari wowe hari wenyine. Ihangana ngize point uraza kuvuga bitwaye iki? Komeza musore. Yes. So rero ukomeje ntango 2012 twigeze tubona amahirwe y'igihugu gikize gitegeka nka Luxembourg byonyine kijya muri Union Européenne kikicara kikavuga ati oya ibi bihano mugiye gufatira bari yamuye mwitonze tubanze tubirebeho twe ntitubishyigikiye. Ayo mahirwe ntiyabayeho. 2012 umwanzi u Rwanda rwari rufite wa mbere yari umufaransa afatanyije n'umubirigi mu biyaga bigari, ariko uyu munsi bo bafite ibyo bahana. Umufaransa ntakunze umunyarwanda, ariko umufaransa hari ibyo akesha umunyarwanda, kuko ishyaka riri ku butegetsi mu Bufaransa benshi mu barigize nibo baherwe, nibo babarirwa muri Total Energy. Ni ukuvuga ngo kurekura hariya ibyihebe bikongera bikahatwara ntabwo ari ibintu biriya byihebe, nta nubwo byabitwara icyumweru kongera gufata hariya hantu. Ntabwo ibyo bintu byagira gute byaba. Uyu munsi ukuntu u Rwanda rubanye na biriya bihugu ni donadone, bitandukanye na kiriya gihe cyari igihugu kikunje amaboko. Kiriya gihe se u Rwanda rwari rufite ibihugu rubana nabyo mu masezerano yo gutabarana, rukoherezaho ingabo rwari rufite mu mahanga
soreza kuri aka kantu kuri tangazo rya sote risohowe na Minadef yes ako rero kugasorezaho manzu nyumve point yanjye. Yego. U Rwanda rwasohoye itangazo rwahinduye umuyobozi wa Special Force Ruki Karusisi, sibyo? Muri space nakoze mu gitondo urumva? Yego. Navuze ko mu kureba kwanjye there is something is going to happen, cyangwa birashoboka ko hari sanction izindi zigiye gusohoka. Ntabwo nari nakabibonye. Abantu baraza baravuga, bamuhindura imirimo, batubwira amateka ye, batubwiye ibigwi bye. Mugabe hano yaje aramutubwira, urimo kumva? Ndavuga njyewe according n'ibi bintu njye nabihuje n'izi ntambara zimaze kabiri, ndavuga ibintu ni bibiri, harimo kumuhungisha sanction cyangwa none tumaze kubigorora neza, harimo guprotectinga ishusho ya Special Force. Nimba muri aba bantu 9 ibi ngibi byo tuje kubibona nyuma yo kubona izi sanctions zizasoka kuwa mbere. Iryo tangazo riraho hejuru ndatekereza warisomye. Ndatekereza ko ningira ryo. Ibi ngibi byo urabivugaho iki? Wowe mu mboni zawe urabibona gute? Dutera inzuzi Meja General Karusisi ashobora kugaragara muri aba bantu 9 bagomba kujya muri guhabwa sanction cyangwa bagomba guhabwa imirabyo mwazidi nyuma. Mani wate kumvugira bakuna bikunda bashobora kuza muri aba bantu, cyangwa se ibihano bizafatwa bagendeye ku muntu muri presence uyoboye umutwe udasanzwe w'ingabo z'u Rwanda, akaba ariyo mpamvu bamuvanyemo badashaka. Kuri ibyo bintu bibiri urabibona ute? Kuri ibi bintu rero ngiye point yanjye ukuntu nyireba ikintu cya mbere biriya bihano bariya bagiye gutanga ntabwo ari ibyo bari butange ku muntu bari bwigeho ku ijoro rimwe. Urakoze kuvuga ngo umuntu bateguye ni abantu bateguye bavuga ngo runaka afite uruhare muri ibi ngibi. Yego. Yes. Nk'uko Amerika yabikoze twumva ngo babifashe kuri Kabarebe nande na bariya nabo bafite abo bateguye. Of course Karusisi donc ubundi urumva havuyeho CDS. Karusisi ni umuntu wumvikana cyane. Ikintu cya mbere ayobora umutwe w'ingabo zidasanzwe, kandi muri Kongo. Izo ngabo zidasanzwe rero batekereza ko arizo ziri muri Kongo, kuko buriya mu bintu bimwe ubundi ikintu cyose kigira image mbi, ikindi kikagira image n'ikindi n'igisobanuro cyacyo. Ejo nari ndi muri Maroc, nari kumwe n'abantu baza Namibia na Henaye. Ubu ngubu u Rwanda rwagize brand kubera ukuntu za Loni zibivuga nayo ngo ingabo 4,000 ngo kuko Loni ngo ishinze u Rwanda kugira ingabo 4,000 muri Kongo. Ukibaza ukuntu ingabo 4,000 zirukankanye ibyo bihugu bifite ibihumbi n'ibihumbagiza, kongeraho abo bawazarendo n'ibiki. Rero kuri ako kantu uvuze ngiye sindimo mvuga ko baba bamutinyishije kuvuga ngo ba clearing icyo kintu. Buriya umuyobozi w'igihugu afite ukuntu areba ibintu akagira uko abikosora, ntushobora kumenya ibiri internally, kuko naba ari buhabwe ibihano n'ubundi ko bamukuyeho ntibikuraho ko ntibiri bukureho ko bamufatira ibyo bihano, n'ubundi araza gusohoka kuri iyo liste. Kandi asohoka kuri iyo liste bamushinza ngo Karusisi kuko ayoboye umutwe wa Special Force, nubwo wari atari wakibuyoboye, ariko n'ubundi still barabajyanye umwe mu bagenerali b'ingabo z'u Rwanda kandi witirirwa umutwe wa Special Force. Ngiye ntekereza ko rwose uko ngiye mbyumva muri ngiye ntabwo ntekereza ko kiriya baba bagikoze kugira ngo bagire ibyo bakiriyaringa cyangwa bagire gute, kuko n'ubundi nibiba bije why notice kudashobora kumva na Mubaraka bamushyizemo. Iri gushobora gusanga na CDS bamufatiye ibyo bihano bakavuga ati nubi komande ushobora gusanga nande, kuko turabafite Mubaraka nabarimo. Wowe list turayifite ndayifite abantu basigaye muri bitaga. Ubu liste ya Union Européenne urayifite aho ngaho y'ababirigi ejo bazafatira ibihano abantu bo mu Rwanda bo ku giti cyabo. Njye Ruki n'umujama bro, ntabwo icyo ngicyo ari cyo mvuze. nta nubwo aha turimo tuganira kijama. Niba ari n'umujama waba uri umujama muramu wanjye banza wumva ikintu kimwe. Reka ngenda nirangiriza, urumva ntabwo ndi bujye mu mpaka za famiye. Hano turimo turavuga kuri space.
Godfather niwe ujya uvuga ngo nka simple individu nkatwe. Oya nanjye So urumva ni ukuvuga ngo Godfather ngiye nta undi mvuga ko kumukuraho cyangwa kugira gute hari impact ngari byazana ku ishusho